Iyi ni inkuru ishyushye, iyi ni inkuru itariho ivumbi. Abamotari mu gahinda kenshi, amarira menshi, ndetse ngo drone ngo yagaragaye ngo mu mujyi wa Kigali. Ese abantu bamotari ntabwo bari bazi ko drone zibaho? Ngo bari bazi ngo drone ngo zifata amashusho, ngo drone ngo ni za zindi ngo zitwara imiti. Bamotari, mumenye yuko hari na drone zo kujya zibakamera mwakoze amakosa mu muhanda. Iyi ni inkuru ikomeje kuvugisha abamotari, bamwe barize, abandi bacisha ururondogoro ngo imbehe y'abamotari ngo iributse, ngo drone ngo yubitse ngo imbehe y'abamotari. Ibi ntabwo ari byo. Ese ibyo bano bamotari bakomeje bavuga nibyo, ngo drone ngo yubitse imbehe yabo? Ntabwo ari byo. Ngo gute atari byo? Kurikirana kino kiganiro. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, kora subscribe cyangwa ukore share kugira ngo uzajye ubona amakuru yacu atandukanye. Twarimo tuganira n'abamotari mu mujyi wa Kigali kugira ngo twumve ko byifashe kubera zino drone bashyize mu muhanda ngo zijye zicunga abamotari bakora ikosa. Kandi si ntabwo ari n'abamotari gusa, ndetse ni abashoferi muri rusange, umuntu wese ufite ikinyabiziga. Ngo mbaza ngo gute? Uko twavuganaga n'umumotari, yagerageje kuvuga yuko ngo ngaka ngo ni akarengane ngo bari gukorerwa, ngo ni ihohoterwa. Twabajije umumotari ati: "Ni akarengane gute, mu ihohoterwa mute?" Ngo ni ukuvuga ngo n'ubundi ngo hano ngo Nyabugogo, ngo n'ubundi ngo hasanzwe hari abapolisi ngo bikingakinga, ngo bakakwandikira, ngo bagafotora plaque, ngo ntabwo ibyo ngo byari bihagije koko, ngo kurinda ngo iyo bazana drone, ngo ibyo ngo byari bihagije. Ariko icyo Polisi y'u Rwanda iba yadutekerereje cyangwa yadushyiriye mu bikorwa, ndabizi neza yuko kigira ngo kirengere umuturage, kandi ntabwo leta iba ishaka kubangamira umuturage. Abamotari rero bakomeje basakuza cyane nk'imbehe yabo ngo iriyubitse, ngo bazongera kurya bate, ngo ndetse ngo nimba ngo umuntu ngo averese 5 ku munsi bya moto, ngo yanyweye essence, ngo yabona ngo nawe kwishyura contravention, ngo nawe gutunga umuryango. Aba bamotari barasabwa gutwara neza, abamotari barasabwa guparika ahabigenewe, abamotari barasaba kwigengesera mu muhanda. Ngo ndetse ngo byumvikane ko ngo abamotari ngo nibo bakora impanuka kenshi, kandi koko nibyo. Umumotari niwe usanga uri guca hagati y'imodoka, uri guca hagati y'amamoto, y'amazu. Ngo gute? Umumotari yigeze kuntwara, agenda ancisha mu makamyo, ansesetsa mu makamyo. Sinjye nabonye uhageze, nashimye Uwiteka. N'abandi baturage benshi bavugaga yuko neza neza ibyo ndi kuvuga ngo nabyo ngo byababayeho koko. Se izi drone bazihagarike? Izi drone zive mu muhanda? Niziva mu muhanda zino drone, ntabwo amakosa azacika. Izi drone zigomba kuguma mu muhanda kugira ngo umutekano w'abagenzi uboneke. Izi drone zigomba kujya mu muhanda kugira ngo abantu bazajya bakora amakosa bababone. Mwitondere ko izi drone akandi gashya zifite, ushobora gushakisha umuntu wawe wamubuze, drone ikakwereka ahantu ari, kubera yuko drone iba yafotoye amashusho yose ya Nyabugogo. Bya bisambo byiba ahubwo akabyo kashobotse. Abamotari, mureke kurira, kuko n'ibisambo bya Nyabugogo, izo marine nazo akazo kashobotse. Nimba aribwo bwa mbere ukigera kuri uno muyoboro wa YouTube, kanda subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru atandukanye tubagezaho. Ndetse mugenzi wanjye Gatete agiye kubashyiriraho amakuru y'ibyiriwe mu bihugu by'abaturanyi. Ikindi cya mbere, mukore subscribe kugira ngo tuzajye tubana, tubahereze amakuru, ibiganiro bigezweho. Ariko se ubundi uretse umutima mubi, ukoze subscribe ukagenda koko byabigutwaye iki? Mwagiye mudushyigikira kuko natwe ko tuba twabazaniye amakuru ameze neza. Aya makuru reba, tuba twafashe itike tukajya kubashakira amakuru kuri terrain, tuba twashyizemo essence kugira ngo tujye kubashakira amakuru. Ariko mbanje kwiyama abantu bareba videwo zacu bakajya kuzitukiramo. Niyamye ku abantu bareba videwo zacu bagahita bazikora copyright, bagahita bazishishura. Abo nabo ndahari kugira ngo mbabone. Nimbabona nkabarega strike, koko bizabamarira iki? Reka mbe mbaretse aho. So mugire umunsi mwiza, mugire igicamunsi cyiza. Imana ibarinde kandi Imana ibahezagire, Imana ibahe ifunguro, Imana ibahe guhaha, Imana ibahe akazi mukore abatagafite. Mugire umunsi mwiza, turabakunda cyane. Ubwo turahura mu.